Yago, sinakubwiye. Niko nangiye kwita mu kugutama. Yago. Nagiye kubona mbona igipapuro ngo bamujyanye muri ribo. Niyo nange nagiye. Ariko nkagaruka. Uyu mukobwa nimba yarareze yago. Yakoze amakosa kuko kumurega ni kimwe no kujya gushyira kugaragaza ko wareze umuntu ni ikindi. Birabujijwe kiranazira cyose. Nimba ari systeme ribo yazanye tubimenye nk'abanyarwanda twese. Ndimba munatanze ikirego nibanga. Kuko ushobora kuvuga ko umuntu wamureze akazibanganya imenyetso cyangwa agatoroka. Ashobora ko kuba atari uyu mukobwa wabishyize hanze kuko ninde ninde abretse gato iyo ugiye kurega urijyana yewe ngiye kukurega bro nakwijyana banza nyine wumva ariko reka babimukore nange igihe njyana kundega yashabwira abantu mvuye kumurega muri bene wacu hari mwene wacu ukora muri ribugo Djihadi nibatamufuka ndava muri ibi rurageretse hagati ya rurageretse hagati ya Munezero Rosine witwa Dabiju ku mbuga nkoranyambaga ndetse na Yago Pondati ashinja icyaha cyo kumukangisha kumuse gusebanya no gukoresha ibi ikangisha bya bindi ibi bikangisha ari uretse ibyo mwita ibikangisho ni ibiki ndibuka je hari ibyo ntumva umuvugizi w'urwego rw'ubugenza cyaribu ndabyibuka nijwi rirahari avuga ngo umuntu bazajya bafata yakangishije undi ibikangisho icyo gihe babatanze mu rugero bavuga ngo DJ Brian na Djihadi inkuru zirandika ariko ibikangisho ni ibiki baretse ni imbunda banza wumve uru rurimi dukoresha shaka umwebwe ntimurufite Dabiju yamaze kurega Yago Pondati mu rwego rw'igihugu rw'ubugenza cyaribu umuhanzi ubifatanya n'umwuga w'itangazamakuru ababombi barigeze kuba nkubwire Emmy ikintu kimwe hano mugomba kumenya kuri iyi nkuru ukanyuzaho mu rukundo umva gato kuri iyi nkuru njewe ikintu mbona hano haba njewe nta muntu ndi kuvugira hano Dabiju nawe yakosheje kubona yagiye kurega kaza akavuga ko yareze umuntu ariko ushobora gusanga cyo bishyize hanze na ninde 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 wabishyize hanze nindi none sereka nkubaze ko iyo ubikoze gutyo zibanganya imenyetso cyangwa umuntu agatoroka hanyuma se umuntu azibanganyije imenyetso cyangwa agatoroka wabonye wabubonye ubutabera wari uzi waretse nka somi n'inkuru oya oya burete gatoya rindira sukuta imenye ikibazo kiri hano ni kimwe sibyo yababonye yababonye ubutabera ko bino biba byatangajwe gutya ariko njewe sinshigikira yuko umuntu ashobora gushyira hanze ama video y'umuntu yurukoza soni yego none se amajwi yago abyivugira nago abyumvisha avuga ati uretse kuvuga siko gukora eh ariko icyo ni igikangisho ni kihese harimo imbunda buri iyo bwiye ariko iyo ibigize ibikangisho ni ibi none se reka nkubaze niba ribo bavuze ngo iryo ibyo bintu warabisoma bakavuga ngo gukangisha umuntu amashusho ye amafoto ye ufite bigize icyaha ubwo tuzabireba sibyo ubwo nyine tuzabireba kandi amajwi nyiri kubyivugira yarayasohoye yavuze yuko abitse amafoto ye ariko bikavugwa ko ngo buri mukobwa wese uzi ko yaryamanye na Yago ngo yicara abizi yuko afite ari agafoto ke abitse muri foto ibyo ni ibya babajyashye ndakora umva reka tuze twakire gengo tarengi ibaru ibaruwa yandeze tarengi yose yandeze ibyo ari kurega arasaba kuba murenganura kabisa emi reka matiku yaba bantu aba abaziranye bagura bwije wa bantu bara koze ibyo bakora bahuza ibipipi nibyo turabijya mu gute njewe ntago mpari kuri iyi kese njewe mfite umu victim ndamwumva ariko iyo ugiye gukabya nabyo simbyumva kujya kukangisha ko umuntu wamureze nabyo no sense mumfashe kugubuhemo yankoreye yamfashe video igihe twari mu rukundo emi ese ko wagira ngo ese ko washye ese ko inkuru wayishyushyemo watogose ushyigikiye yuko umuntu ajya kurega undi akaza akabivuga ku karubanda ko ariba ahubwo se bakura sinayo mpamvu uribi kwinjiza mu cyumba cy'ibanga ikakubwira ati ufite uburenganzira bwo gutanga amakuru wisanzwe nimukadutwikireho njye mutwikira ahandi uragira ngo umene abandi n'urwanda aba nabo n'urwandiko nka rumwe rwarekuye rusesa abakiriya sinzi ibyanditsemo ngirira ndeka sinza wowe yaje abwira abantu mvuye kumurega muri bene wacu hari mwene wacu ukora muri ribugo Djihadi nibatamufuka
ndava muri imi urageretse hagati ya urageretse hagati ya Munezero Rosine wita witwa Dabiju kumbuga nkoranyambaga ndetse na Yago Pondati ashinja icyaha cyo kumukangisha kumuse gusebanya no gukoresha ibi ikangisho bya bindi ibiye bikangisha ari Let's. Ibyo mwita bikangisho nibiki? Ndibuka. Je hari ibyo ntumva. Umuvugizi urwego rw'ubugenza cyaribe. Ndabyibuka. Nijwi rirahari. Avuga ngo umuntu bazajya bafata. Yakangishije undi ibikangisho icyo gihe babatanze mu rugero bavuga ngo DJ Buriane na Djihadi inkuru zirandika. Ariko ibikangisho nibiki? Let's. Nimbunda. Banza wumve. Uru rurimi dukoresha sha mwebwe ntimurufite. Dabiju yamaze kurega Yago Pondati mu rwego rw'igihugu rw'ubugenza cyaribu umuhanzi ubifatanya n'umwuga w'itangazamakuru ababombi bakaba barigeze kuba umvugire Emmy ikintu kimwe hano mugomba kumenya kuri iyi nkuru ukanyuzaho mu rukundo umva gato kuri iyi nkuru njewe ikintu mbona hano haba da njewe nta muntu ndi kuvugira hano Dabiju nawe yakosheje kubona yagiye kurega kaza akavuga ko yareze umuntu ariko ushobora gusanga cyo bishize hanze nako ninde wabishyizeha Ninde none se reka nkubaze ko iyo ubikoze gutyo uzibanganya imenyetso cyangwa umuntu agatoroka hanyuma se umuntu azibanganyije imenyetso cyangwa agatoroka wabubonye ubutabera wari uzi waretse nkasoma ino nkuru oya burete gatoya rindira sukuta yimenye ikibazo kiri hano ni kimwe sibyo yababonye ubutabera ko bino biba byatangajwe gutya ariko njewe sinshigikira yuko umuntu ashobora gushyira hanze ama video y'umuntu yurukoza soni Yego, none se amajwi yago abyivugira nago abyumvisha mu gatatu. Uretse kuvuga siko gukora. Eh, ariko icyo ni igikangisho. Ni kihese. Harimo imbunda. Buri ubwiye umuntu. Ariko iyo ibigize ibikangisho ni ibiki? None se reka nkubaze. Niba ribo bavuze ngo iryo ibyo bintu warabisome. Bakavuga ngo gukangisha umuntu amashusho ye, amafoto ye ufite bigize icyaha. Ubwo tuzabireba. Sibyo. Ubwo nyine tuzabireba. Kandi amajwi nyiri kubyivugira yarayasohoye. Yavuze yuko abitse amafoto ye. Ariko bikavugwa ko ngo buri mukobwa wese uzi ko yaryamanye na Yago. Ngo yice arabizi yuko afite ari agafoto ke abitse muri foto. Ibyo ni ibya babajyashye. Ndakoraye. Umva. Reka tuze twakire gengo. Dore ngiyi ibaru. Ibaruwa yandeze. Dore ngiyi yose. Yandeze. Ibyo ari kurega. Arasaba ko bamurenganura kabisa. Emmy, reka amatiku y'aba bantu. Aba abaziranye bagura bwije. Wa bantu bara koze ibyo bakora bahuza ibipipi. Nibyo turabijya mu gute. Njewe ntago mpari kuri iyi kesi. Njewe mfite umu victim ndamwumva ariko iyo ugiye gukabya nabyo simbyumva kujya gukangisha ko umuntu wamureze nabyo no sense mumfashe kugubuhemo yankoreye yamfashe video igihe twari mu rukundo Emmy ese ko wagira ngo ese ko washye ese ko inkuru wayishyushyemo togose ukigikiye yuko umuntu ajya kurega undi akaza akabivuga ku karubanda kwariba ahubwo se bakuranye sinema mpamvu uri bikwinjiza mu cyumba kibanga ikakubwira ati ufite uburenganzira bwo gutanga amakuru wisanzwe nimuka dutwikireho nge mutwikira handi uragira ngo mene aba bandi ni urwandi aba nabo ni urwandi ko nka rumwe rware ku Yerusalemu aba wowe sinzi byanditsemo ngirira ndeka simba wowe amurimi urageretse hagati ya urageretse hagati ya Munezero Rosine wita witwa Dabiju ku mbuga nkoranyambaga ndetse na Yago Pondati ashinja icyaha cyo kumukangisha kumuse gusebanya no gukoresha ibi ikangisho bya bindi ibiye bikangisha ari Let's ibyo mwita ibikangisho ni ibiki ndibuka je hari ibyo ntumva umuvugizi urwego rw'ubugenza cyaribe ndabyibuka nijwi rirahari avuga ngo umuntu bazajya bafata yakangishije undi ibikangisho icyo gihe babatanze mu rugero bavuga ngo DJ Buriane na Djihadi inkuru zirandika ariko ibikangisho ni ibiki Let's nimbunda banza wumve uru rurimi dukoresha sha mwebwe ntimurufite
Dabiji yamaze kurega Yago opondati mu rwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha RIB umuhanzi ubifatanya n'umwuga w'itangazamakuru ababombi barigeze kuba nkubwire Emmy ikintu kimwe hano mugomba kumenya kuri iyi nkuru tukanyuzaho mu rukundo umva gato kuri iyi nkuru njewe ikintu mbona hano haba da njewe nta muntu ndi kuvugira hano Dabiji nawe yakosheje kubona yagiye kurega kaza akavuga ko yareze umuntu ariko ushobora gusanga cyo bishize hanze na ninde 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 wabishize hano Nindi none sereka nkubaze ko iyo ubikoze gutyo zibanganya imenyeto cyangwa umuntu agatoroka hanyuma so umuntu azibanganyije imenyeto cyangwa agatoroka wabonye wabubonye ubutabera wari uzi waretse nka somi n'inkuru wenda oya oya buretse gatoya rindira sukuta imenye ikibazo kiri hano ni kimwe sibyo yababonye